Paul Kagame niwe, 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 Paul Kagame niwe. Tubahaye ikaze kuri site ya Gakenke, mu karere ka Gakenke, ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Akaba ari nawo munsi wa nyuma wo gusoza ibikorwa byo kwiyamamaza muri iyi ntara y'amajyaruguru y'u Rwanda. Twahageze muri iki gitondo kugira ngo tubakurikiranire igikorwa cyo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu, Paul Kagame, aho turi buze kuganira n'abaturage batandukanye kugira ngo twumve impamvu zabazinduye, zatumye babyuka ijoro baje kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi. Munyemerere ninjire hano ngira abo nganiriza. Ndaho. Amakuru yawe? Ni meza. Wazindutse? Nazindutse. Kubera iki? Naje kureba umukandida wacu Paul Kagame. Kubera iki waje kumureba? Mpamvu naje kumureba ni ibyiza yatugejejeho, tugiye ku iterambere, turatuye, turatunganye, nta kibazo dufite. Niyo mpamvu bari twishimye, kandi nta wundi mukandida wahita kuri Paul Kagame, tuzamutora 100%. Kubera iki nta wundi mukandida? Twebwe icyo dushingiraho ni ibyo yatugejejeho. Yatugejeje ku bintu byinshi. Urabona abaturage ukuntu bangana aha ngaha, ni ibyishimo kuri twebwe. Ndabibona ko uri umupapa mukuru, bivuze ko uzi na leta zabanje mbere ko FPR iyobora cyangwa se itangira kuyobora u Rwanda. Tubwireho gatoya. Yego. Wowe ubwawe izo leta ushobora kuba warazibonye cyangwa warazibayemo. Njyewe irihe tandukaniro rihari? Itandukaniro rihari ni uko kera bahezaga abantu bamwe, bagatandukanya abantu, bakaba ngo ni Umututsi, undi ngo ni Umutwa, undi ngo ni Umuhutu. Ariko ngibyo Kagame yabikuyeho, twese turi Umunyarwanda, turi umuntu umwe. Yego. Hanyuma uyu munsi hari igikorwa cy'iterambere umaze kugeraho? Ngewe mfite ibikorwa by'iterambere byinshi yangejejeho. Ngewe bampaye inka ya gira inka, ubu nanyweye amata, abana banjye bameze neza. Ikindi, abana banjye barize, barangije, amafaranga yo kubarira rwose yarabonetse kubera nyakubahwa Paul Kagame wabitugejejeho. Muri ibyo byose, ikintu kimwe kigukora ku mutima ukavuga uti: "Ndabikesha Kagame, nzamutora, nzamugwa inyuma", ni ikihe? Ikinkoma ku mutima kuba nzamugwa inyuma ni uko adaheza buri muturage wese, turi umwe. Nicyo nshingiye mwemera mutora. Urakoze cyane. Cyane. Reka na mama wanjye wowe. Uraho neza? Ego. Amazina yitwa nde? Nyabanika Mariya Rose. Utuye muri aka karere? Ni ka Gakenke. Uwuhe murenge? Wa Kamubuka. Hanyuma Kagame uramukunda? Ndamukunda cyane. Kubera icyo umukunda, ubona ko impamvu zituma umukunda agakora? Itumye mukunda, ntabwo arobanura ku butoni. Uhereye ku mwana akageza ku musaza no ku mukecuru, twese aradukunda. Ahera ku mwana, nyina akimutwita akamwitaho, akamuha nyina umutwite, akamugenera amafaranga, akamugenera ifu y'igikoma. Yamara kuvuka akamwitaho, akakomeza akamuha ifu. Yamara gukura akakomeza akamwitaho kugeza yujuje imyaka 6. Noneho ubwo akatangira akamwitaho mu ishuri, abana biga nta mafaranga batanga. None umusaza n'umukecuru nabo abitaho, akabaha amafaranga. Ubwo tukamwitaho cyane kuko natwe atwitayeho. Nk'ubu muri Kamubuga twaranezerewe, twari twarahejejwe inyuma, nta muhanda tugira. None twabonye kaburimbo. Umva, abasaza n'abakecuru bari kubona amafaranga, bazasaza neza. Bakunda kuvuga kumwita ko yababereye akabando. Yababereye akabando nawe? Cyane. Mbwira uburyo yakubereyemo akabando. Kubera ko abana bacu bariga bakarangiza. Ntabwo umwana yabaga arangije ahawe kaminuza, twewe nkatwe duciye bugufi tukavuga tuti: "Ubwo byarangiye, umwana wacu ararangirizaho, ntabwo aziga." Ariko ubu nanjye ubwanjye mfite umwana warangije kaminuza. None twabonye n'umuhanda. Cyokoze ntagira inka ngezeho, ariko icyo nzi ni uko bagenzi banjye baduturanye bazibonye, abana bari kunywa igikoma, abasaza n'abakecuru bari kubona amafaranga, nta kibazo. Kandi ubu twageze ku muhanda w'umukara. Muzamutora rero? Cyane, 100%. Murakoze. Reka numve n'uyu mama wanjye. Mama, uraho neza? Yego. Amahoro, amahoro. Yego. Reka nyigufatire, nta kibazo. Amazina yawe witwa ndetse? Nitwa Mariya Mukanduti. Kagame waje kumureba? Naje kumureba. Uramukunda se? Ewe, ndamukunda. Ese umukundira iki? Yangejeje kuri byinshi. Mu rugero rawe, urugero rw'ibyo yakugejejeho. Yampaye VUP, anyubakira inzu. Nta kundi nari namushinja yuko atari umubyeyi. Kagame wamugereranya n'iki? Namugereranya n'iki se ko namugereranya n'Imana? Buriya se koko kubera iki se wamugereranya n'Imana? Kubera ko ari wowe watumye mbaho. Naho mbwira uburyo yatumye ubaho rero. Yewe. Mahaye amakuru make y'ukuntu yatumye ubaho. Yampaye inzu yo kubamo, ntacyo nari mfite, nta nzu nari mfite. Umva, mpa VUP, inderera abana, irankuriza abana, ikaba igejeje iki gihe nkikorera. Ubwo se naho namushinja iki? Ntacyo namushinja. Niyo mpamvu nawe uzamutora? Aho yewe. Bigaragara wageze hano kare, wageze nka saa Ehe, nageze saa 6. Kubera urukundo gusa? Urukundo rwose ntabwo byatuma natora Kagame. Kuba ngeze aha niwe. Urakoze cyane. Reka sozanye n'uyu mupapa wanjye. Papa, uraho neza? Yego, turi aho. Reka ngufashe mikoro. Yego. Amazina yitwa ndetse? Yitwa Dukuzumuremyi Jean Damascene. Jean Damascene, waje uvuye mu wuhe murenge? Naje mvuye mu murenge wa Mugunga. Ni ukuvuga ngo wazindutse kugera ahangaha kare izuba ritarava, kubera iyihe mpamvu? Kubera impamvu yo kuza kureba umubyeyi wacu Paul Kagame watugejeje ku bintu byiza, ku iterambere rirambye. Maha amakuru makeya y'imibereho yawe yahinduwe na Kagame. Njye mu by'ukuri ndi umurezi, nize kuri leta ya Habyarimana, ariko kera umwana utarabaga azwi ntabwo yabashaga gutsinda ngo aje kwiga amashuri yisumbuye. Ariko aho leta ya Habyarimana itandukaniye na leta y'ubumwe ni uko ubu ngubu umwana yiga kubera ubumenyi afite, ntabwo yiga kubera akarere akomokamo cyangwa kubera umuryango avukamo. Ibyo byose rero murumva ko ari ibintu byiza leta y'ubumwe yatugejejeho. Ibyo leta y'ubumwe yatugejejeho ni byinshi, ntawabirondora ngo abirangize. Hari abashaka gutora abandi batari Kagame? Abo uretse ko wenda baba batazi ibigwi bye n'imigambi ye, ariko ndakeka nta muntu n'umwe watora undi uretse Paul Kagame. Ndabyizeye neza cyane, nko mu murenge wacu nta wundi, ni we wenyine. Niki cyageze mu murenge wanyu uvuga ngo ibi ni Kagame watumye tubigeraho? Bo ibyo yatugejejeho ni byinshi, ariko navuga cyane nk'ibitaro bya Gatonde yabitugejejeho. Twajaga kwivuza cyangwa ababyeyi bakabyarira ku bitaro bamanje kuruha benshi, abana bakicwa n'impfu kubera bavuka, ariko ubu ngubu ibitaro byaratwegereye, nta mwana ugipfa ari kuvuka. Ibyo ni bimwe mu byatugejejeho. Nanone abana babasha gufatira ifunguro ku ishuri. Kera ni ukuvuga ngo abana bataga ishuri kubera ubushobozi buke bw'ababyeyi, ariko ubu abana bose bariga 100%, nta n'umwe uvuyemo. Urakoze cyane. Namwe murakoze. So rero.